wenya mbere ngati muheto ngo yanwe urwaho ngo bamupinye igitingo igipimo 9 guturika nabonye anavuga ngo nurwaho nabonye anavuga ngo muheto bamufunge ngo bamufunge reka ibyo reka tucuhande utwinjize mu buri kugira gafunge byagize kubera ko akiva kuri zo rikastowa uyavuye nyine nyine kuyacanze magapete yaje ari gusaba akandi ninde waje kukamugurira kugira afungwe byagenze bite tunasoze inkuru yacu mbere hariya ku rukiko ku ngoro y'urukiko rwibanze rwa Kicukiro ubundi hariya ucyumva n'iryo zina uhita wumva ko ari ahantu hiyubashye ari ahantu hiyubashye muri make ya na hantu hagezwe bakoze ibyaha ubwo rero kuza niba twebwe nk'abanyamakuru twari duhari kuza wowe Yes, reka tubasuhuze kandi turifuze kugubwa neza mwese mubana natwe umunsi kuwundi mu makuru ndetse n'ibiganiro tubategura tukabagezaho umunsi kuwundi iyi ni Pazo Pro TV byinjire tubategurira ni showbiz nyarwanda n'umuziki w'u Rwanda ntabwo turangwa n'amatiku ahubwo tubazanira abagwandu bibize bite kuri iyi mihanda mba ndi kumwe n'imfura imbere ya kamera kasiye jizo abayiteretse kugira ngo aze kuba atubwira ngo bimeze bite tuguha ikaze wa mfura we tangira wibwira abanyarwanda urakoze cyane muvandimwe ibintu bimeze neza cyane muri iyi minsi reka dutangire dusuhuza abantu bari hano imbere mu gihugu yego muri Afrika muri rusange Asia Europe ndetse n'abantu bari muri Amerika n'abantu bari epfiriya muri za Australia bose tubahaye ikaze ahangaha kuri Pazo Pro TV tubahaye ikaze kabisa tugiye kubatamo baturebe ijisho ryiza natwe turi kubareba ijisho ryiza nako nawe uri kubareba ijisho ryiza oya ngende kubareba icyoroshye baturebe ijisho ryiza wa mfurawe nabo ni mfura baturebe ijisho ryiza kabisa bakandika subscribe byose ibintu bimeze neza Kigali akavura kameze nabi Kigali ariko warutangiye kumbwira ibintu byo kugira ngo imvura inge niki niki nakugata abanyarwanda tutabatayemo ntabwo byavamo kabisa wagize se buriya hari icyapfa kuduhagarika oya igihugu ni tambarare nabo ye niya kamoto byakwanga umuntu igihugu numubeya imvura yago kavuga ngo wabuze kugera mu kazi netambarare ubundi abantu bitwaza imvura bakanga kujya mu kazi abo bantu nabo tubakebure kabisa muri igihugu ntabwo waterwa n'akazi ugiyemo wase nk'akahe katuma utakajya mu kubera imvura wose wajya kugikwa imvura iri kugwa keretse wenda ibyo ngibyo ariko nk'umukozi wo mu biro nyine umuntu uragira umukazi ukora imvura itagwa tu ashobora gutega gatwikiriye agatega ko ka taxi vatire yaba afite ake na karusho ngo buryo agaciro k'imodoka ukabona imvura yaguye ku izuba wumva ari nta kibazo yego agaciro k'imodoka uri gupanga se kuyimanura inyarugenge rya ahubwo se wa mfura we uri gupanga kujya udutwara hatwikiriye gute ryari YouTube ntabwo ihemba wa mugabo we nawe rero bariko banza tubwire YouTube irahemba YouTube se YouTube abantu iyo batabikurikiranye nta kintu ukuraho ariko iyo abantu babikurikirana buriya nawe urahembwa se bakakureba ijisho ryiza ibintu bigenda neza kabisa nese ko umuntu wambeshye ngo YouTube mu Rwanda ntabwo ihemba mu Rwanda wese ikibazo ni ukuri kubimbaza kandi ari wowe ubindusha umugabura mugire ngiye kibazo nagize YouTube imbona idahemba gute rero ubona idahemba gute kandi nzi ko kuri ko igutamo cyane umubose aba yagutayemo ariko by the way ibyo ngibyo tubivuze tugize ngo tubanze dukomoze ku rubyiruko yego baze bihangira umurimo ku mbuga nkoranyambaga niho hantu honye ntasigaye amafaranga wenda kuko niho honyine hari ikintu nibagiwe kuvuga we reka dushimire his excellence ejo
nabonye yaritabiriye umukino ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yatsinzemo ikipe y'igihugu ya Djibouti bitego bitatu ku busa yego ewa nahize excellence kabisa nabonye yaritabiriye uwo mukino na minister wa siporo yego minister wa siporo yitwa nde kanze nsubiza ubu butumwa ndaje nkubwire yego na minister wa siporo ndetse na president wa Ferwafa wenda muzi munyantwara Alphonse yandi munyentwari munyentwari kabisa ubona ko abanyarwanda bishimye ariko baracyari bake nubwo wenda ntakunda gukurikira ibintu by'imikino cyane ariko mo nyine njya bona video y'ikipe y'igihugu cyane cyane yakinnye sindabonera stade yuzuye abanyarwanda bizagenda gute wowe niba uje ubikurikirana kugira ngo bashimishe umukuru w'igihugu ariko stade yuzuye nyine ni honorable nyirishema rishari mu ministre wa sport mu Rwanda yasimbuye munyangasho nimoza nakana abantu akantu uzimpamvu natumye mumenya se nabonye akantu kacicikanye kubuga nkora yambaga ngo beneyo turayumvisha icyo gihe byari byagenze gute abantu ba sport rero baze kutubwira nge icyo nzi kuri ministre wa sport nyine yuko abonaga rimwe na rimwe yatending ibikorwa bimwe na bimwe bya sport akahagera ibintu bikagenda neza kandi yo yahageraga byabaga ari fresh ndamwibuka muri BK arena umukino ya basket ari kumwe n'umusasa ndamubwira ati kabisa iyi foto ni nziza icyo gihe se cyagiye Juno kizigenza akora igitara nako abyina full time nono half time ha hacheze adekure uramutipe muri Nigeria adekune gold ya uramutipe abyina umuziki wa la arawubyina sana n'icyo ya byatari naramwegereye ndavuga ati se ubu ndu umuntu cyangwa ya mutipe ni muremure bya danje wangu ya ni murefu sana kabisa reka twanze iki Yo musti kwibanda ku nkuru z'urukiko. Ariko habereye ibintu byinshi bitandukanye abanyarwanda bakwiye bitandukanye. Tukuba kugira tugarukaho. Se duhere kwa Bosco cyangwa duhere kwa Yakamwana. Hitamo choose. Mbereke banze tuganize Yakamwana yatawe muri yombi. Ibi ngibi ndagira ngo uze kubigarukaho mu kanya. Banze tunyurire harira Imana Jean Bosco n'umugore we bamaze gufungurwa. Twakoze ikiganiro ndetse n'ingwate batanze twababyingano yayo ndagira ngo ngere tunyuriremo bimeze bita amakuru agezweho aka kanya reka abantu twongere duse n'ababe basubiriramo kuko wenda hari ababa batarebye ikiganiro cya mbere ariko nanone ibi byose tuba twabivuze mbere niba uzi kurebye iki kiganiro uzi utararebye ibiganiro byatambutse ubwo nyine nawe urabyumva igisobanuro nuko utakanze subscribe biza rero niba ukibona iki kiganiro wakanda subscribe kugira ugakanda nako kazogira nyine kugira notification dushizeho ikiganiro tuzibona ubikurikiranye gatanu kuri gatanu kwera ko ejo twabagejeje ibintu byinshi noneho ubu ngubu icyo turi gukora ni ugusesengura neza gatanu kuri gatanu tumeze neza nta kibazo ku munsi w'ejo rero mu masaha y'isaa 9 saa 10 gutyo nibwo hasohotse imyanzuro y'urukiko Harerimana Jean Bosco ndetse na Madame we Jeanne bafungwa by'agateganyo batanga ingwate y'inzu ihagaze agaciro ka miliyoni 60 z'amanyarwanda yego barasohoka ariko nanone abanyarwanda ubundi hari mbere na mbere icyo bagomba kumenya nuko Harerimana Jean Bosco ibyo yaregwaga bitandukanye n'iby'umugore we iby'umugore we urumva harimo iby'amashusho y'urukoza soni ndetse n'amafoto ninjoro nibajije iki kibazo ndavuga ati ndaza kuganira z'abanyarwanda tugikureho ubusesenguzi yego nibajije atari ko mama pasteur madame bishop Harerimana Jean Bosco ni gute yisanze aha hantu nyine impamvu yahisanze yuko afite ibyo yakurikiranwagaho ahubwo icyo ngicyo nicyo ugiye kongera gusubiramo abanyarwanda kuko last time wabigarutseho yego
mbere na mbere reka tubanze tumenye ese uburyo bushoboka yaba yarabonye maya mafoto nubuhe twabigarutse ho hari uburyo bwa mbere bwo kuba ari nk'umu yego nk'umu Kristo niko ntekereza ariko nanumvishe na Pastor Claude wenda abigarukaho eh hari ikiganiro cyo no Pastor Claude yagiye abigarukaho nanje nibyo nakuri pazo yaratuganije cyane bihurirana nanje nibyo natekerezaga yego nk'umu Kristo oya reka bivuge muri ubu buryo kwanza nabyo guca ku ruhande ndakeka nacyaha kirimo yego kuri suruse nkura kuri Pastor Claude nanje amakuru nishakiye wihigi bivugwa ko iyo video kugira ngo ifatwe unyumvira ibi bintu ari umukristo bari bagiye gusengera bakamubwira ngo ugomba gusenga wakuyemo imyenda kugira ngo imyuka mibi kuve muvade mwenyumvira icyo kintu ni kwa dogiteri ubyaza se nanjye byansanze cyangwa arasiramura iki sinagisubiramo yego ira foto ngara amashusho ashobora kuba yarafashwe nibivugwa ngigihe mama pasteur yaragiye gusengera uwo muntu akamubwira ngo kugira ngo imyuka mibi kuvemo birasaba kusenga wambaye ubusa none se kuba uri mama pasteur nawe bita biguhuwa ububasha bwo gusengera umuntu agakira dusesengurira aho hantu nimbarira makuru bifiteho nimba na wajya sengera abantu bagakira utubwire mama pasteur wenda reka dufatire urugero nko kuri nyakwigendera pastor Togene ubona ko mama heza mama pasteur ubona ko nyine ari umuntu w'umukristo usenga ibyari byo byose na wagakiza nyine ubwa bagafite sure eh abagafite ariko se reka tubyemere ka gafite none se mama pasteur iki kintu kirakomeye cyane kuramo imyenda ngusengere wambara uko wavutse nibwo imyuka mibi igenda ngo ubundi tumuke cisheni tokeshe sina yaye ase ya mungu ngo maze no kwafata amafoto kugira ngo azayamukangishe ubwo ibyo ni bivugwa ntabwo aramukuru ari fuje na kujana ni bivugwa ntabwo turi gukonfirma rwose icyo ni kimwe icya kabiri nuko ngo ashobora kuba ari umukristo wayamufatiye noneho ehe ibyo nabyo ni ibikekwa ibyo nabyo ni ibivugwa ni ibikekwa yego ariko nkanibaza mama pasteur ibyo bintu koko niba warabigiyemo sino kubu si usibye no kuburanwa ni yamategeko azakurenganura uzafata umwanya wawe wicare imbere y'Imana mu cyumba cy'amasengesho aho usanzwe uganirira n'Imana yawe uyisaba imbabazi ndetse usaba imbabazi n'abanyarwanda nicyo ngicyo nabivugaho ubwo ngubwo urubanza nirwongera gusubukurwa kubera ko rwasubizwe by'agateganyo ndetse batangwa n'iyo ngwate twababwiye haruguru ubwo nyine byose tuzabigarukaho gatanu kuri gatanu twiyambukire kwa Yaka nyarwanda abagye Rwanda kazi ibintu byakomenya ugenge umuntu agiye kumva urubanza rw'abandi birangira n'abatawe mu mvuto nabonye rimwe mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye byagiye umutwe byagiye biha umutwe w'inkuru iyi nkuru umutwe ugira uti ngamakuru mashya ngo nyuma yo kujya kumva urubanza rwa Miss Muheto Divine nafata ku mavuta yakamwana yatuye muri yombi kubwo guteza akavuyo ku rukiko nyuma yo kunywa inzoga ndagira ngo dusobanure neza nk'umuntu wari uhari ntabwo uzi impamvu yakamana aza ku rukiko si yari muzima oya reka manza umwe impamvu ndi guseka yego yabaye nka umuntu wagiye gushyingura nyine kwa kumwe aba bari gucukura icyobo na wagahita agwa mu bikarange ariko narebe kuri video yakoze uravuga ati ngo ngiye inshuro nyinshi ngera ku rukiko ati mbanje gufungwa video uyayikoze atarafungwa nyuma yo gukora iyo video yahise afungwa nkuko yari yabivuze muri ya video ati ngiye njya ku rukiko nje gufungwa Yaka rero ukuntu bimeze ariko ntabwo byoroshye tubwire bwira abanyarwanda Yaka yageze hariya aje nawe nyine gukurikirana nk'abandi bose nk'umuntu uba kuri iyi mihanda nje mubona yari muzima yikoza ahantu haruguru gatoya
haruguru gatoya hari ahantu hara kalimentation acyangwa abazi urukiko rwibanze rwa kicukiro barahaza barahaza naho ngahimbere arahikoza rwose ari muzima pe nge na nabonaga ari muzima uretse ko nyine nk'umuntu wari abaswe n'inzoga niyo ari muzima umuntu ari umusinzi ariko ku bantu bazi yakiri yagasomye uhita umumenye yakagasomye uhita umumenye abantu hari n'umuvandimwe nabonye umukoresha ikiganiro ahubwo kiriya kiganiro kikimara kurangira yikojeje haruguru gato yari kumwe n'umuntu w'umumabuja nyine ukuntu arimo amwita mabuja aragenda rwose mbona ari muzima ariko agaruka kabaye kuko nibuka ko yikojeje yikojeje hirya kuri yo Ricastoa ragenda mbona garuse avuga ati ati hara hari byeri ziryoshye ati ngo hari udupeti ngo turyoshye ariko yabanje kudutera urwenya mbere ngati muheto ngo yanyweye urwagwa ngo bamupinye ngo igipimo cyenda guturika nabonye anavuga ngo nurwagwa nabonye anavuga ngo muheto ba bamufunge ngo bamufunge reka ibyo reka tucuruhande twinjize mu buri kugira gafunge byagize kubera ko akiva kuri zo Ricastoa uyahavuye nyine nyine kuyacanze magapete yaje ari gusaba akandi ninde waje kukamugurira kugira afungwe byagenze bite tunasoza inkuru yacu mbere hariya ku rukiko ku ngoro y'urukiko rwibanze rwa kicukiro ubundi hariya ucyumva n'iryo zina witawumva ko arahantu hiyubashye arahantu hiyubashye muri make ya nahantu hagezwe bakoze ibyaha ubwo rero kuzana iba twebwe nk'abanyamakuru twari duhari kuza wowe wabwanutse agapeta bimeze gutya na gutya ari make yakamwana yarabwanutse nawe urabyumva oya none se mbivuge gute mu kinyarwanda ngabimvugire ba yego bimvugire nacyo ubwo ningurutyo ara dupeti turyoshye wagenuka tumwere yongeye yose urukuzo uri kumwe inzoga ku rukiko yego urumva wowe ibyo byakugwa neza ibyiri abanyarwanda uko byagenze sogo rero yarazamutse atama ko gapeti kamwe ahita yagara araza ari guteza akavuyo ku rukiko bamutamunye ahubwo icyo wenda ikingenzi numva twamenya hangaha no kumenya ikintu kiri buze gukurikiraho what next noneho abanyarwanda rero nariho ngaruka hahandi nyine ubwo utarakoze sabu hano kuri mbazo protv uraza gucikana ya ubwo rero yateje akavuyo nicyo kintu cyatumye afungwa bamutamo nyine nawe araje kureba abari kuburanishwa nawe birarangira buranishijwe oya bibira ntago byatuma buranwa kubera ko nta kintu yangirije nta barabizi nuko umukosora nuko umuganiriza uko nabonye ibintu by'amategeko buri kintu cyose kiba kirimo icyaha ngo wagonze umukindo wawukomerekeje nibyo bareba intandaro yaho byatangira ugasanga ibintu byahise bibicyaha ngayo nguko iki cyatumye akatarwa mu mvuto na muri make na akavuyo cyane ko n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byari bihari mwabonye wenda tweye Pazo Pro TV ntabwo ari twe gitangazamakuru ufukoze kiri mu gihugu cyonyine hari n'ibindi byatangaje iyo nkuru ko rwose ari akavuyo ariko nkatwe twari duhari nyine nicyo ngicyo cyatumye atabwa muri yombi yego nuko dusoje reka dusoze dushimira Pazo tunamushimira cyane rwose ntabwo arotse kumutera icyotezo nyaye Pazo se wayabura ntimutera inbox yes Pazo turamusuhuje cyane ahari agubwe neza Imana ikomeze muhe umugisha imagure mu byo akora byose abana n'umuntu w'umugabo kabisa n'umuntu w'umugabo turamukunda cyane kandi n'abanyarwanda baramushimira kuba yarazanye uyu muyoboro ni umwe mu bantu bake nahuye nabo bakomeye ariko ukomeye koko cyane kabisa ukomeye koko nubwo dusoje na yindi breaking se nta muziki igiye gusohoka byibuze utemo abanyarwanda breaking rero mfite breaking zaba debe ariko debe ni wo mfite wo breaking Bruce rudakora ibitaramo bya Ottawa za Vancouver kutaje utubyire ngo wagwane ngo byagenze bite wamfura Bruce melody se
Bruce Melody ameze neza cyane ari muri Canada ngira ngo mu minsi yashize twarabibabwiye rwose ahantu azagenda haca hose n'amatariki twarayababwiye ahubwo icyo ngicyo icyo ndi kubategurira ni bitaramo se biri kugenda neza biri kugenda harya nago birarangira hari ibyo azakura tariki 6 nshaka kubinjiriramo imbere hariya muri Canada nkabagirayo kandi ndaha mu gihugu none uza mbafitiye amakuru afatika apana ibi ngibi byo kuvanga dosiye reka twisoreze igenda ubitegure neza unyarukire Vancouver namo nazamo hajya ni Montreal Montreal yego utugira utubwire uko bimeze bitaramo byagenze bite yego reka dusoze mukomeze mugira ibihe byiza God bless you mwese mwabanye natwe Astravista.